usanga abantu benshi bavuga ngo ujye Imana yampaye amasezerano ngo kubera impamvu ntabwo nzapfa amasezerano njye atarasohora abandi ugasanga baravuga ngo Imana yampaye amasezerano kubera iyo mpamvu ntabwo Yesu azagaruka amasezerano yanjye atarasohora ndagira ngo mbakurire inzira ku murima mbabwire ko abantu benshi bafite amasezerano bahawe n'Imana batavangiwe ari amasezerano yavuye ku Mana bazapfa cyangwa bapfa amasezerano yabo adasohoye hari abantu benshi bahawe amasezerano n'Imana batavangiwe bavuganye n'umwuka wera ariko Yesu azarinda agaruka amasezerano yabo adasohoye ushobora kumva uti pasiteri Kayitare kubera iki kubera ibitekerezo cumi byo mu butayu Imana yashakaga ko umusaza w'imyaka 60 azagera i Kanani afite imyaka 60 irenzeho gusa iminsi 11 umwana w'uruhinja w'ukwezi kumwe yagomba bagomba kumugeza i Kanani akiri uruhinja rw'ukwezi kumwe rurenzeho gusa iminsi 11 ni ukuvuga urumva abantu bose Imana yavuganye nabo bagombaga kugera muri iki gihugu cy'amasezerano Imana idufashe cyane ariko ibi bitekerezo byo mu butayu byatumye abavuye mu Egiputa usibye Yosuwa na Kalebu n'urubyaro rwabo aribo bageze mu gihugu cy'amasezerano bonyine Imana idufashe cyane Imana itanze isezerano nshuti yanjye inezezwa cyane no kurisohoza Imana inejejwe cyane no gusohoza ibyo yakubwiye ariko uruhare rusigaye ni urwawe rwo gukira ibitekerezo byo mu butayu kandi nibura nka 99% by'abagenzi barimo kugana mu ijuru n'abagana mu masezerano yabo bafite ibitekerezo 10 byo mu butayu. Nshuti bakunzi ba Iyobokamana TV ndetse n'ibihumuriza ibihumbi hamwe na Kwizera Yesu TV izo shene zose ni shene zivuga butumwa ziba ziriho ibiganiro bitandukanye ziba ziriho ijambo ry'Imana ziba ziriho ibintu byungura nyine umukristo uzikurikira mu buryo butandukanye ni nayo mpamvu uvuga ngo ubumwe bukora ibintu bikomeye tuba twahuye kugira ngo tugende tubagezaho ijambo ry'Imana mu buryo butandukanye uyu rero ni Pastor Kayitare Jean Baptiste ni umuntu uzwi n'abantu benshi ni umuntu Imana yagiye ikoresha ibintu bikomeye n'ubu ngubu ikimukoresha yaba gusengera abarwayi indwara zana niranye bagakira afizwe ku nyigisho zitandukanye ariko cyane cyane yari tegerejwe na benshi cyangwa iyo abantu bari biteze bana dusabaga yaba kuyoboka Mana TV kubuhumuriza ibihumbi cyane cyane ni yitwa ngo ibitekerezo 10 byo mu butayu iyi nyigisho rero niyo neho rero namuzanye kugira ngo ayitwigishe izabarira broadcast kuri izo shene zose nkuko twazivuze no kuvuga kuyoboka Mana TV kuri ibihumuriza za ibihumbi ni shene nyine ya uyu mupastor ndetse na Kwizera Yesu TV ya Dr. Silas Kanyabigega reka tubanze tumusuhuza ari muri Amerika tunasuhuza abantu bari ku migabane yose yose badukurikira mu ntara y'amajyepfo n'amajyaruguru iburengerazuba n'iburasirazuba mu mujyi wa Kigali ubwo ndavuga mu Rwanda no bihugu duturanye abantu mwese mwumva ururimi tuvuga no ku yindi migabane Burayi muri Asia Australia Oceania muri Amerika na havuze za Canada yo hose tuhafite abakunzi benshi by'umwihariko nk'ibinyamakuru ariko n'uyu mupasiteri afite abantu benshi bamuzi reka rero dutangire tumuhereza ikaze pastor mwiriwe neza kandi muraho murakomeye muraho Yoweri namwe nshuti mukurikiye izi shene zose amakuru amakuru turaho turashima Imana wow twishimiye cyane kubakira kuyoboka Mana TV kubihumuriza ibihumbi no kuri Kwizera Yesu TV yego murakoze cyane namugiye nkuvuga kenshi ariko baravuga ngo urugo rutakwishyura umusumukitsi ntabwo ruba rukubashye muratangira mwibwira abantu badukurikiye kugira bamenye ngo ni nde tujye kubana muri irivuga butumwa nitwa Pastor Kayitare Jean Baptiste ndi umugabo mfite umudamu umwe n'abana barindwi ndetse n'abuzukuru babiri korera Imana mfite ubumuga bwo kutabona navutse ndwaye amaso bigenda bikura bigera ku rwego ntabona maze kuvuga ubutumwa mu ntara zose z'u Rwanda mu Burundi Tanzania Kenya Uganda kandi no ku maradiyo n'amateleviziyo bitandukanye no ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye muzasanga ibyigisho byacu yego
ni byiza cyane by'umwihariko inyigisho zawe uzishaka no kudacikwa na ibihumuriza ibihumbi niho hantu bafite ivuga butumwa mu buryo butandukanye ryagutse yaba intambara yo mu mwuka mu minsi mike ya cyane arabatugezaho ibijyanye no kugaruka kwa Yesu azadusobanura riri intambara y'iminsi 6 adusobanura iri ya Harimagedoni ni byinshi cyane harimo ibintu byinshi birimo ibibazo abantu benshi bakunda kumbaza ngira ngo ndabibakumbuje ko n'iby'Antikristo byose muzabisanga mu nyigisho izakurikira iyo tujye ajye kutubwira none hayo ni ibitekerezo 10 byo mu butayu icyo nkora nuko ngiye kumusabira imbaraga nka mutereka mu mavuta y'Imana ubundi nawe akaza atubwiriza mana mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye cyane ko uri Imana ikiranuka muri byose ku buntu n'inama zawe utajyuhema kugira abantu bawe nguyu mugaragu wawe ni umwana w'umuntu yambaye inyama n'amaraso nta nubwo yabone rwose cyabwira abahanga abanyabwenge abantu batandukanye baba bakurikiye irivuga butumwa ariko ndakwinyize kugira ngo umubere impanda ubundi yivugire mwami Imana ureke data wera arangurure abwira abantu bawe dore turi mu gihe abantu bakeneye ijambo ryawe ry'ukuri ijambo ryawe rizima mwami Imana dukeneye abavuga butumwa nk'aba kugira ngo babidufashe ngaho bana nawe rero umwiteho cyane imbaraga zawe zimuyobore tumuhagaritse mu mbaraga z'Imana ishobora byose mu izina rya data twese iry'umwana n'iry'umwuka wera amen amen Imana ibaho umugisha mwinshi cyane inyigisho ibitegerezo 10 byo mu butayu kubera ko ibitegerezo 10 tutabivugira byose cyane imwe gice cya mbere turavuga ku bitekerezo 5 byo mu butayu anyuma dukurikizeho n'ibindi bitekerezo 5 nanone byo mu butayu reka dutinze rero dusome ijambo ry'Imana turasoma igitabo cyo kuva igice cya 3 umurongo wa 7 n'uw'8 dusome n'imigani ibice 23 umurongo wa 7 dusome kuva igice cya 3 umurongo waho wa 7 n'uw'8 Uwiteka aramubwira ati n'ukuri mbonye kubabara k'ubwoko bwanjye buri muri Egiputa numvise gutaka batakishwa nabo bakoresha uburetwa kuko nzi imibabaro yabo kandi manuwe no kubakiza mbakure mu boko y'abanyegiputa mbakure muri icyo gihugu mbajyane mu gihugu cyiza kigari cy'amata n'ubuki gituwemo n'abanyakanani n'abaheti n'abamori n'abaferizi n'abahivi n'abayebusi amen hanyuma turasoma mu migani igice cya 23 umurongo wa 7 imigani igice cya 23 umurongo wa 7 haravuga ngo kuko uko atekereza ku mutima ariko ari yenda arakubwira ati ngwino ngufungurire ariko umutima we ntabwo uba uhuje nawe Imana yo mwijuru ishimwe cyane ndararika abantu bose badukurikiye bakurikiye izi shene zose ukurikira izingisho zitwa ibitekerezo 10 byo mu butayu ibitekerezo 10 byo mu butayu ni ibitekerezo abisirayeli bari bafite ubwo bavuga mu Egiputa bagana mu gihugu cy'Ikanani mu gihugu cy'amasezerano ibitekerezo byatumye urugendo bagomba gukora iminsi 11 barukora imyaka 40 kuko kuva i Horebu kugera i Kadeshi Barineya ni urugendo rw'iminsi 11 ugenda n'amaguru hanyuma rero abisirayeli barukoze imyaka 40 kandi umuntu ushobora kubyibaza ugatekereza impamvu Egiputa ariyo Misiri y'ubu na Isirayeli ni ibihugu bihana imbibi ni gute umuntu ashobora kuva mu gihugu kimwe akagera mu kindi hashize imyaka 40 ni ukuvuga ngo icyatumye rero uru rugendo rwabo barugenda imyaka 40 kandi benshi bo muri bo abavuye mu Egiputa bose usibye urubyaro rwabo n'abagabo babiri Yosuwa na Kalebu batari bafite ibitekerezo 10 byo mu butayu nibo bageze i Kanani mu gihugu cy'amasezerano bonyine ibi bitekerezo rero byokamye abagenzi na bugingo n'ubu abantu benshi bafite amasezerano y'Imana buri mwana w'Imana wese Imana imuhamagaye imuha amasezerano ariko ayo masezerano abantu benshi ntago ayo masezerano asohora abantu bajya bibaza impamvu amasezerano yabo adasohora impamvu ibyo babwiwe bitarimo gusohora bakabiberwa impamvu ntabwo ari uko abantu bavangiwe ahubwo ni ukubera ibitekerezo byo mu butayu umuntu ufite ibitekerezo urugendo rwe rugana ku masezerano ruba ari byo mu gifaransa bita marche sur place
ibyo nibyo twa dukora kera tukira abana dukora imyitozo ngororangingo hari ibyo twa dukora bita marche sur place n'ukugenda uhagaze umuntu ugenda uhagaze ashobora kuruha umuntu ugenda ahagaze ashobora kubira ibyuya umuntu ugenda ahagaze ashobora kunanirwa ariko mu byukuri ntabwo abo yavuye aho ari nukuvuga rero ngo umuntu ufite ibitekerezo cyo byo mu butayu nawe ntava aho ari nukuvuga ngo urugendo rwe rugana ku masezerano ntabwo rushobora kugera iyo ruje imana idufashe cyane usanga abantu benshi bavuga ngo jye imana yampaye amasezerano ngo kubera impamvu ntabwo nzapfa amasezerano njye atarasohora abandi ugasanga baravuga ngo imana yampaye amasezerano kubera iyo mpamvu ntabwo Yesu azagaruka amasezerano yanjye atarasohora ndagira ngo mbakurire inzira ku murima mbabwire ko abantu benshi bafite amasezerano bahawe n'imana batavangiwe ari amasezerano yavuye ku mana bazapfa cyangwa bapfa amasezerano yabo adasohoye hari abantu benshi bahawe amasezerano n'imana batavangiwe bavuganye n'umwuka wera ariko Yesu azarinda agaruka amasezerano yabo adasohoye ushobora kumva uti pasiteri Kayitare kubera iki kubera ibitekerezo cumi byo mu butayu ndagira ngo mbanze nkubaze nange ikibazo iri jambo dusomye mu kuva igice cya gatatu umurongo wa karindwi n'uwa munani si isezerano imana yari ihaye mose n'abisirayeli imana yabwiye mose ngo numvishe gutaka ubwoko bwanjye mu ntakira buri mu egiputa ngo manuwe no kubakiza mbajyane mu gihugu cyiza kigali cy'amata n'ubuki gituwe n'abaheti n'abahivi n'abayewusi n'abanyekanani n'abandi moko ndagira ngo mbaze nkubaze iryo ntiryari isezerano ikandi iri sezerano ntabwo imana yari irihaye mose wenyine yari irihaye abisirayeli bose ndagira ngo umene n'irindi banga imana yifuzaga ko abantu bose ivuganye nabo muri iki gihe cya mose bose bagera mu gihugu cy'amasezerano imana yashaka ko ubu bwoko bwose bw'abisirayeli buva mu egiputa bukajya mu gihugu cy'amasezerano bose uko bangana kuko rwari urugendo rw'iminsi cumi n'umwe imana yashaka ko umusaza w'imyaka mirongo itandatu azagera i Kanani afite imyaka mirongo itandatu irenzeho gusa iminsi cumi n'umwe umwana w'uruhinja w'ukwezi kumwe bagomba kumugeza i Kanani akiri uruhinja rw'ukwezi kumwe rurenzeho gusa iminsi cumi n'umwe ni ukuvuga urumva abantu bose imana yavuganye nabo bagombaga kugera muri iki gihugu cy'amasezerano imana idufashe cyane ariko ibi bitekerezo byo mu butayu byatumye abavuye mu egiputa usibye Yosuwa na Kalebu n'urubyaro rwabo aribo bageze mu gihugu cy'amasezerano bonyine imana idufashe cyane iyo imana itanze isezerano nshuti yanjye inezezwa cyane no kurisohoza imana inejejwe cyane no gusohoza ibyo yakubwiye ariko uruhare rusigaye ni urwawe rwo gukira ibitekerezo byo mu butayu kandi nibura nka mirongo icyenda n'icyenda ku ijana by'abagenzi barimo kugana mu ijuru n'abagana mu masezerano yabo bafite ibitekerezo icumi byo mu butayu abahanga mu bintu by'ubuganga bavuga ko mirongo irindwi ku ijana by'indwara iyo yabonetse mirongo irindwi ku ijana ari ukuyimenya kumenya iyo ndwara ni ukuvuga ngo iyo bamaze kuyimenya biba ari mirongo irindwi ku ijana byo kuyikiza ibiba bisigaye biba ari nka mirongo itatu ku ijana gusa byo kujya mu malaboratwari ngo bashake imiti n'inkingo ariko kumenya ingorane ni ukuba ufite ikibazo utakizi ni ukurwara indwara utayizi ndabizi ko abankurikiye benshi bafite ikibazo cy'ibitekerezo cumi byo mu butayu kandi batari bazi ko babifite imana idufashe cyane ijambo twasomye mu migani igice cya makumyabiri na gatatu umurongo wa karindwi haravuga ngo uko atekereza ariko ari ndagira ngo mbaze nkubwire ntabwo ushobora gutandukanya umuntu n'ibitekerezo bye uko utekereza burya ni kuri uko umuntu avuga uko umuntu akora kenshi si ko ari ahubwo ibitekerezo by'umuntu nawe ntabwo wabasha kubitandukanya nushaka kumenya ko uri umugome ujye ugenzura uko wahoze utekereza mu mwanya ushize nushaka kumenya ko uri umusambanyi uri umwicanyi uri umunyeshyari ujye wibuka uko wahoze utekereza mu kanya gashize uko umuntu atekereza niko ateye ntabwo ushobora gutandukanya umuntu n'ibitekerezo bye ibyo bitekerezo rero byo mu butayu bituma amasezerano y'abantu adasohora imana idufashe cyane ni ukuvuga ngo abisirayeli ibi bitekerezo bari babifite bose uko bangana
tukose kuko Imana ari umubyeyi yitanze isezerano hanyuma wowe nturyumvire ntabwo uri gusohoraho tukose arisho kuko nta jambo Imana igivuga ngo rihere kuko byanditse muri Luka igice cya 37 Imana yivuze ibintu irabikurikira ikabisohoza ni ukuvuga ngo ayo masezerano ashobora gusohora ku bana bawe ku buzukuru wawe cyangwa ku buzukuruza bawe kuko amasezerano Imana yahaye Abisirayeli bari mu Egiputa benshi muri bo ntabwo yabasohoyeho ariko kuko Imana itivuguruza yasohoye ku bana bawe sinzi rero niba nawe wifuza ko amasezerano yawe azasohora ku bawe ni ukuvuga ngo bamaze kuva mu Egiputa bambutse inyanja itukura bageze hakurya y'inyanja itukura baranezerwa cyane bararirimba cyane kuko bari bakiri ku nkombe y'inyanja hari ibimera hari ibintu byinshi byiza ikindi kintu gitangaje nuko Imana nta yindi nzira yashimye kunyuzamo abantu bagana mu rugendo rugana ku masezerano itari ubutayu naho honyine Imana yagambiriye kunyuza abantu Imana yagomba gucisha Abisirayeli ahandi hatari mu butayu ariko niko Imana yabigambiriye iyo umaze guhamagarwa iyo umaze gutorangwa iyo umaze guhabwa amasezerano buri wese agomba guca mu butayu kugira ngo agere Kanani buri muntu wese umaze kwambuka inyanja itukura buri mwana w'Imana wese umaze kwambuka inyanja itukura agomba kunyura mu butayu ubwo butayu abantu bose babunyuramo ndagira ngo nkubwire ikindi kintu gikomeye igihe uzamara mu butayu ntabwo cyateguwe n'Imana igihe umuntu amara mu butayu ntabwo ari Imana yabiteguye ahubwo wowe ubwawe ni wowe nukuvuga ngo n'uruhare rwawe rw'igihe uzamara mu butayu nushaka kwihuta ugakoresha iminsi 11 kugera I Kanani uzabikora nushaka no gutura mu butayu ugahaga umukahapfira nabwo uzahagwa ni ukuvuga ngo igihe uzamara mu butayu kizaterwa nawe ntabwo cyatewe n'Imana niyo mpamvu rero nkurarikira gukurikira ibitegetso 10 byo mu butayu kugira ngo wumve ibyo ufite muri byo hanyuma ubikire Imana idufate cyane tugiye guhera rero ku gitekerezo cya mbere cyo mu butayu igitekerezo cya mbere cyo mu butayu cyitwa kwitotomba iri jambo kwitotomba rifatanye n'ijambo ryitwa amaganya iyo umuntu afite amaganya habanza amaganya aya maganya agakurikirwa no kwitotomba ni ukuvuga ngo ibyo bijya bibaho ku bantu bose bafite amasezerano iyo abonye amasezerano atinze gusohora kubera ubutayu kubera urugendo rwo mu butayu nta bimera bihaba mu butayu haba hatumuka ivumbi gusa iyo umuntu rero amaze guhura n'ibyo bibazo afatwa n'amaganya Abisirayeli bavuye ku nkombe y'inyanja itukura aho Miriam na Aroni baririmba indirimbo ikomeye tuzongera kumva tugeze mu ijuru nta muntu n'umwe yigeze abasha kuyiga bakoze urugendo rw'ubutayu batangira urugendo rugana ku masezerano rugana mu butayu niko wowe nanjye byatugendekeye nawe niko bikumereye turi mu rugendo rwo mu butayu rugana ku masezerano hanyuma igitekerezo cya mbere rero ni ukwitotomba reka tubaye dusome Abafilipi igice cya 4 umurongo wa 6 turasoma no kuva ibice 15 umurongo wa 22 kugeza ku murongo wa 25 Abafilipi igice cyaho cya 4 umurongo wa 6 haranditse ngo ntimukagire icyo mwiganyira ahubwo ibyo mushaka byose bimenywe n'Imana mubisabiye mubyingingiye mushima gadusome no kuva igice cya 15 murongo wa 22 kugeza ku murongo wa 25 kuva 15 umurongo waho wa 22 kugera kuri 25 dusome Mose agendesha Abisirayeli bakomeza urugendo bava ku nyanja itukura bajya mu butayu bw'ishuri bagenda iminsi 3 mu butayu babura amazi bageze Imara ntibabasha kunywa amazi y'Imara kuko yaruraga nicyo cyatumye hitwa Mara abantu bitotombera Mose bati turanywa iki atakira uwiteka mwereka igiti akijugunya muri ayo mazi ahinduka meza amen Mana idufashe cyane Bibiliya ivuze yuko Abisirayeli bavuye ku nyanja itukura bari hagati ya miliyoni 2.5 na miliyoni 3 hanyuma bagenda urugendo rw'iminsi 3 bagera mu butayu bw'ishuri urumva kugenda iminsi 3 mu butayu
amazi bari bavomye kunyanja itukura ni bari bakiyafite nuguvuga ngo niba n'icyo kurya bari bafite byari byatangiye kubashirana aribo ari namatungo yabo bagira inyota nyinshi cyane ari ntama zabo ari abiseru ubwabo ari abakuru n'abato bari bafite icyaka cyinshi cyane bafatwa n'amaganya akomeye cyane rero batangira kuganya bariheba noneho imbere yabo bageze mu butayu bw'ishuri babona amazi imbere yabo ayo mazi nibwiye ko buri muntu wese amaze kurabukwa ayo mazi ari we ari amatungo yabo bagiye batangura ngo bagera kuri ayo mazi bibwiraga bati inyota twari dufite igiye gushira ubwo tufite inyota nta kibazo dufite ubwo tubonye amazi imbere yacu bagenda birukanga umuntu wese wageraho yasoma akayacira kuko aya mazi yararuraga yari amazi y'imara amazi arura amazi asharira usomyeho wese akayacira hanyuma bibiliya tubwiye ngo bitotombera Mose batangira kumubaza ngo watuzaniraga ikino watuzanaga inaha kubera iki bitotombera Mose kwitotomba igitekerezo cya mbere ke mu butayu nshuti unteze amatwi nubwo hari amasezerano mfite nawe hakaba hari amasezerano mfite byanze bikunze tugomba guca ahantu harura buri muntu wese buri ni Imana yashimye ko tunyura n'urugendo rumwe rusa yashimye ko duca ahantu warura ahantu warura rero ni ukuvuga ngo abiseri bahageze bibagirwa igihugu cy'amasezerano Imana yababwiye batangira kwitotomba batangira kwicuza impamvu bavuye mu Egiputa batangira kwicuza impamvu bambutse inyanja itukura bitotombera Imana ndetse na Mose ni ukuvuga ngo uku kwitotomba iyo umuntu atangiye kwitotomba abantu benshi iyo bageze ahantu warura nk'aho ngaho n'inshuti yanjye muri iyi minsi ndabyibuka ukimara guhabwa isezerano ukimara guhamagarwa wumva unezerewe cyane iyo umuntu akimara guhamagarwa iyo umuntu akimara gutangira umurimo w'Imana iyo umuntu akimara gushinga urugo iyo umuntu akimara gutangira business iyo umuntu akimara gutangira akazi ke abanezerewe abyishimiye cyane ariko yibagirwa ko byanze bikunze kugira ngo ugende ugere ku masezerano ugomba kunyura imara ni inzira ica nk'ahandi ni imara harura hari amazi arura uwo mururazi rero iyo abantu benshi bahageze batangira gusoma kuri ayo mazi bakumva ararura ubuzima butangiye kurura mu kazi ibintu bitangiye kurura mu rugo ibintu bitangiye kurura kuri ministry yawe cyangwa ku murimo w'Imana ukora ibintu bitangiye kurura abantu bafatwa n'igitekerezo cya mbere cyo kwitotomba nuko bitotombeye Imana na Mose Imana ibwira Mose imwereka igiti irambwira ngo fata iki giti ukijugunye mu mazi akijugunye ateme icyo giti akijugunye muri ayo mazi amazi ntiyongera kurura nabajije abantu ni mbega umururazi wari muri aya mazi wagiye he hanyuma uburyohe aya mazi yo yabukuye umururazi wari muri aya mazi wose wagiye muri kiriya giti hanyuma muri iki giti nacyo havuyemo uburyohe bujya mu mazi nshuti unteze amatwi mbegira ngo nkubwire Imana irabizi kuzanyura imara ariko hafi aho hari igiti cy'umusaraba oh haleluya Imana yo mu ijishima cyane iyo umuntu akirebyeho ibyaruraga n'ibyashariraga byose birarangira wagomba kwihangana Imana idufashe cyane nuko bitotombera Imana ni ukuvuga ngo hari igiti rero Imana yari ibizi irabizi neza Imana ni umuhanga yokabyara irabizi kuzanyura imara ariko aho ngaho imara hari igiti kihashinze igiti imyaka ibihumbi bibiri irenga irashize Kristo atubambiye ku musaraba umusaraba wa Kristo ariwo wo kutumaraho umururazi wose Yesaya 53 umurongo wa gatatu kugeza ku murongo wa gatandatu haravuga ngo ni ukuri intimba zacu nizo yishyizeho igihano kiduhesha amahoro cyari kuri we ngo kandi imibyimba ye niyo adukirisha kandi yishyizeho imibabaro yacu iri jambo mu rurimi rw'igiheburayo baryita nasa bisobanura guhanwa igihano mu cyimbo cy'undi kwishyiraho imibabaro y'undi ukayishyiraho kugira ngo we ntagire imibabaro ndagira icyo nicyo giti cyacu rero kuri uyu mugezi w'imara ndagira nkubwire nta mpamvu yo kwitotomba hari igiti Imana idufashe cyane hanyuma abiseri baranywa baragenda ariko imbere gato hari Elimu reka dusome umurongo wa 27 w'igice cya 15 cyo kuva kuva
cumi na gatanu umurongo waho wa makumyabiri na karindwi umurongo waho wa makumyabiri na karindwi uravuga ngo bagera muri Elimu ahari amasoko cumi n'abiri y'imikindo mirongo irindwi babamba amahema kuri ayo mazi amen Imana ishimwe cyane erega Imana ni umubyeyi Imana yacu ni nziza birenze kubyumva no kubitekereza Imana irabizi kugomba guca mu butayu ariko hakurya y'Imara hirya gato yaho ngaho hirya gato yaho birura hirya gato yaho bishaririye hari Elimu kuri Elimu rero Imana yarahestaye amasoko cumi n'abiri n'imikindo mirongo irindwi yo kugamamo izuba Imana ishimwe ntabwo ari uko bigomba guhora bimeze nubwo turi mu rugendo rw'ubutayu iyo utaragera ku masezerano habaho ibihe by'agahenge nshuti yanjye ako gahenge nako kwihanganisha abagenzi ntabwo Imana yaduhereye amasezerano kutwica ntabwo Imana yaguhamagariye kuzakwicisha ibibazo irabizi ko inzira igana ku masezerano inyura Imara ariko hirya y'Imara ni ukuvuga ngo iyo baza kwihangana ntibitotombe ntibasakuze ntibavuze induru bari kugera imbere gato y'amazi yaruraga ntibongere kuyibuka bakanywa ku masoko cumi n'abiri amasoko cumi n'abiri yanganaga n'imiryango cumi n'ibiri y'Abisirayeli ndigira ngo nkubwire ni ukuvuga ngo Imana ifite ibikwiriye byacu twese ifite ibikwiriye by'abana b'amasezerano ifite ibikwiriye yateganyirije abahungu bayo n'abakobwa bayo mu gihe bataragera i Kanani mu gihe utaragera muri Kanani yawe mu gihe ntaragera muri Kanani yanjye humura ntabwo uzakorwa n'isoni Bibiliya iravuga ngo siko bizaba niko byanditse muri Zaburi ya 25 umurongo wa 3 haravuga ngo siko bizaba kubagutegereza ntibazakorwa n'isoni kandi Imana ni ibyiringiro bidakoze isoni Imana ishimwe ni ukuvuga ngo hirya ya Mara aho ngaho ndagira ngo nongere ngo uhanure inshuti yanjye wowe uzengerejwe na Mara Mara iri mu rugo rwawe Mara iri mu bucuruzi bwawe Mara mu bavandimwe bawe wahuye na Mara aho muri icyo gihugu urimo muri ako gacuherere wahuye na Mara iyo Mara hirya yaho ihanganire Mara ihanganire iyo Mara kandi kuri iyo Mara naho wikitotomba hari igiti kiri butuma ayo mazi aryoha hari igiti gituma amazi aryoha n'umusaraba wa Kristo kandi hirya ya Mara hari Elimu hari amasoko cumi n'abiri angana n'imiryango cumi n'ibiri y'Abisirayeli nubwo ngo hari isoko yanjye Imana ishimwe Imana yo mu ijuru ihabwe icyubahiro oh haleluya ndagira ngo mbwire buri mugabo unkurikiye buri mugore unkurikiye hari isoko yawe hari amasoko cumi n'abiri angana n'imiryango cumi n'ibiri y'Abisirayeli ndetse imikindo yo kutwugamisha izuba yo irarenze hari ahantu ho kugama tukagera agahengesha tukamenya ko Imana ibaho ukamenya ko Imana ishobora byose hari aho ugera nubwo waba ukiri mu butayu ntabwo Imana yagambiriye kukwicisha ubutayu Imana yashatse kukwigisha gusa kandi kunyuza mu butayu kugira ngo uzamenye kuyishima uzamenye kuyihamya uzamenye ukuvuga gukomera kwayo Imana yo mu ijuru ishimwe cyane hanyuma Abisirayeli rero ni ukuvuga ngo bavuye Elimu hari amasoko cumi n'abiri bakomeza urugendo nanone reka dusome kuva ibice cumi na bitandatu turasoma umurongo wa mbere kugeza ku wa gatatu baracyari muri cya cyaha cyo kwitotomba no kwivovota amen dusome kuva cumi na gatandatu umurongo wa mbere kugeza ku wa gatatu umurongo wa mbere kugera ku wa gatatu dusome mu izina rya Yesu Kristo bava muri Elimu bakomeza urugendo iteraniro ryose ry'Abisirayeli rigera mu butayu bw'Isini buri hagati ya Elimu na Sinayi ku munsi wa cumi n'itanu w'ukwezi gukurikiyeho uko baviriye muri Egiputa iteraniro ry'Abisirayeli ryose ryivovotera Mose na Aroni mu butayu barababwira bati iyo twicirwa n'Uwiteka mu gihugu cya Egiputa tukicaye ku nkono z'inyama tukira ibyo kurya tugahaga none mwadukuyeyo mutuzanira muri ubu butayu kutwicisha inzara n'iriteraniro ryose Imana idufashe cyane Bibiliya iratubwiye ngo bava Elimu bagera mu butayu bw'Isini ni ukuva bageze mu butayu bw'Isini
none barongera nanone urumva igihe cyose bageraga ahantu hagoye bageraga ahantu hakomeye bari totombaga bakivovota bivovotera Mose na Aroni kubera ko bageze mu butayu bw'isini urimo urumva bari bamaze guca ahantu habiri ahambere ni ku mugezi w'Imana kandi Mara Imana yari yahumanuye amazi baranywa none bakomeza bagera Elimu hari amasoko 12 n'imikindo 70 ariko bahavuye barongera bakomeza ubutayu uko niko erega niko inzira y'ubutayu imera niko urugendo rw'ubutayu rumera hari igihe ugira agahenge hari igihe unezerwa ariko warukwiye kujya uhora wibuka ibyabaye hari inyigisho mfite yitwa amabuye y'urwibutso iri kuri shene yacu ibihumuriza ibihumbi buri mwana w'Imana wese agira irye buye ry'urwibutso rimwemeza ko Imana ibaho hari igihe umuntu agera mu ishidikanyamana akagira ngo Imana ntigitabara akagira ngo Imana ntigikora akagira ngo Imana ntitanga amasezerano ikayasohoza akagira ngo Imana ntikivuga ariko amabuye y'urwibutso icyo tumarira ni ukugira ngo wibuke ko hari aho mwahuriye n'Imana Abisirayeli bahita bibagirwa igitangaza cyawe ku nyanja itukura icyawe ku mugezi w'Imara n'ibyabaye kuri Elimu bageze mu butayu bw'isini barivovota bivovotera Mose na Aroni baravuga ngo iyo tureka tugapfira mu Egiputa wowe twicaraga ku nkono z'inyama kwivovota no kwitotomba ni igitekerezo cya mbere cyo mu butayu Imana idufate cyane umuntu ufite ibyo bitekerezo cyo kwitotomba no kwivovota ntabwo amasezerano ye asohora igitekerezo cya kabiri cyitwa kutumvira igitekerezo cyitwa kutumvira reka dusome kuva turasoma ibice 16 umurongo wa 19 n'umurongo wa 20 kuva ibice 16 umurongo wa 19 n'uwa 20 Mose arababwira ati ntihagire umuntu uraza kuri ibyo ngo bigeze mu gitondo maze ntibumvira Mose bamwe muri bo baraza kubyo baraza kuri ibyo bigeza mu gitondo bigwinyo biranuka Mose arabarakarira ahangaha ndagira ngo nkubwire Imana iteye ubwoba kandi Imana ni nziza cyane Imana ni data wa twese yari ibizi ko bazanyura mu butayu bakagira ahantu batabi ibyo kurya ni Imana nayo irabizi ko ari ushobora kugera ukabura akazi irabizi ko ari uzagera abagufashaga ntibongere kugufasha Imana irabizi ko yari ibizi Imana ni nziza yari ibizi ko aho nzagera ntari nahuma burundu najyaga mbasha kumanuka imisozi no kuyizamuka ngagenda rwose nkikubita hasi ku gasozi ngakomereka ariko ndakomeza nkora umurimo w'Imana muri ibyo bihe none nari ntarahuma burundu maze guhuma burundu Imana ntangiye guhuma burundu Imana intuza ku muhanda kuri kaburimbo ntangiye kujya ntega imodoka zikaza zikandenzi wanjye nigeze kuva Kigali ku murimo w'Imana kandi nza mu modoka ngeze wanjye ndabyibagirwa ko nahageze iranjyana ngeza kuri rompo ikibungo ni nka kilometero 20 uvuye wandi kandi ari nijoro noneho mbajije baramwe bati tugeze muri rompo ikibungo kubera ko ntareba noneho ntega mutirangarura Imana imaze kubona ko ibyo bibazo bigiye kujya bimbaho yampaye imodoka ubu singitega ntabwo ntega ngira imodoka yanjye aho nshaka kujya hose ngera n'imodoka yanjye nandi mbwira abantu twavugana ejo Imana yo mu ijuru izambabarire nyiriho nyiri ku murimo wayo nzagumye ntunga imodoka kugira ngo kuko gutega birangora cyane kandi nkora umurimo w'Imana ahantu hatandukanye Imana idufashe cyane Imana rero yanteganije imodoka ababise rero nabo bageze mu butayu bw'isini hagati ya Shuri na Sinayi isi na Sinayi Imana yari yarateguye ibyo kurya yari yarabateguriye ibiryo nshuti yanjye erega Imana hari ibyo yateguye wigira ubwoba kicwa n'ubutayu humura ntabwo uzicwa n'ubutayu pe ntabwo uzicwa n'ibyo bibazo icyo kibazo ntikizakwica Imana yateguye ibyo kurya yari yarabateguriye manu rero ni ukuvuga ngo buri munsi yabamanuraga toni enye n'igice za manu kandi abashakashatsi bapimye ahantu manu zajyaga zigwa muri iyi minsi ngo basanze muri manu harimo intunga mubiri zitaboneka mu byo kurya byose biriho ubu ngubu ku isi
kwisi ntacyo kurya na kimwe gifite intunga mubiri zimeze n'izari ziri muri mana nukuvuga ngo bagombaga kubirya bakanezerwa cyane wa bibiliya ivuga ko manu yari imeze nk'umutima uvuganywe n'ubuki ndagira nkubwire ubwiza bwa manu nshuti muzukurikiye mwari muzi ko ari nacyo cyo kurya imana yateguriye abizera mu ijuru yaravuze ngunesha nzamuha kuri manu yahishwe Hallelujah. Kuri izo manu yahaga Abisirayeli hari izo yaduhishiyeho ubu nizikiboneka ku isi zibitse mu kabati ko mu ijuru Yesu azazitwakiriza na vino nshya y'umurera Imana ishima cyane. Hanyuma Imana rero irababwira ariko ibaha amategeko irababwira ngo mujye mutoragura ibyo muri uwo munsi. Noneho Mose arababwira ngo ntimukabiraze ariko ntibumvira Imana. Ntibumvira Imana barabitoragura barabirunda ngo nuko birabura bigwinyo kuko batumvira Imana kuko batumvira iby'Imana yababwiye. Reka dusome n'umurongo wa 26 w'igitabo cyo kuva ibice 16 umurongo wa 26 kugeza ku 28 umurongo wa 26 kugeza ku 28 mu gitabo cyo kuva igice cya 16 mu minsi 6 mujye mubiteranya ariko kuwa karindwi ni wo sabato kuri wo ntibizajya biboneka maze kuwa karindwi bamwe mu bantu bajya kubiteranya barabibura 28 Uwiteka abwira Mose ati muzageza he kwanga kwitondera amategeko yanjye n'ibyo nabategetse Imana idufashe cyane nuko Imana ibwira Mose ngo bajye babitoranya mu minsi 6 ariko kuwa karindwi ni sabato y'Imana ntibakagira ibyo batoranya nibakabirunde noneho nibakaje kubishaka noneho Abisirayeli kubera umururumba bari bafite no kutare no kutumvira Imana noneho bakaje no kubishaka ku munsi Imana yababujijeho ngubagiye kubishaka ntibabibona bagiye gushaka maro ntibazibona ko zaragwaga bakaje kuzitoragura bakaje kuzishaka umunsi Imana yabwiye ko batagomba kuzishaka bageze barazibura umuntu utumvira Imana aburira ibintu abandi babiboneye kubera kutumvira Imana iki ni igitekerezo gikomeye cyo mu butayu kutumvira Imana nuko Uwiteka abwira Mose ngo bwira Abisirayeli ngo bazageza he kutumvira amategeko yanjye abantu bazageza he kutumvira Imana ndagira mbabwire dufite ijambo ry'Imana dufite iby'Imana yatubujije hari ibintu Imana yatubujije hari n'ibyo yatwemereye ariko abantu basomye ijambo ry'Imana barirengagiza bararyirengagiza ntibaryumvire ntibumvire Imana iyo umuntu atumvira ijambo ryayo rero ntagashobora kubona ibintu aho abandi babibonera ni ukuvuga ngo aburira ibintu aho abandi babiboneye niko Abisirayeli byabagendekeye ko batumvira Imana kutumvira Imana ni ikintu gikomeye cyane ariko Bibiliya itwereka abagabo n'abagore bagiye bumvira Imana bakagenda bakagera ku masezerano Imana ikabasohoreza ibyo yababwiye tuvuze ibya Aburahamu bwakwira bugacya Aburahamu Imana yaramuhamagaye yitwaga Aburahamu imukura mu gihugu cy'Abakarudaya muri Uri y'Abakarudaya iramubwira ngo Abraham va mu gihugu cyaso uve muri bene wanyu uve mu bwoko bwanyu ujye mu gihugu nzakwereka ndagira ngo ubwire Abraham yumvira Imana ava mu gihugu cy'iwabo ndagira ngo ubwire ava mu nzu ya se ava muri gakondo y'iwabo ndagira ngo mbabwire gakondo ni ikintu gikomeye cyane kuva muri gakondo yawe ugata gakondo yawe jyewe nkunda gakondo yanjye nkunda igihugu cyanjye cyane nkunda igihugu cyanjye cyane kandi nkunda igihugu cyanjye kandi ngakunda ikabaronda aho ntuye ndakunda cyane ni ukuvuga ngo kandi abantu bose ku isi yose bakunda gakondo zabo ababi Burayi ababa muri Amerika iyo bagarutse mu Rwanda benshi bakunda kujya naho bavuka bakajya kuhareba bakajya kureba abaturage b'iwabo bakajya kureba abanyirasenge na banyina wabo hanyuma Aburahamu aremera arahaguruka ata gakondo yawo ata inzu ya se ata ubwoko bwabo agenda atazi yajya nk'uko ijambo ry'Imana rivuga mu Baheburayo
kunaga imana yamubwiye ngo nzakwe ngo uje mu gihugu runaka ahubwo yaramubwiye ngo uje mu gihugu nzakwereka Abraham yumvira imana nta condition nimwe ashizeho Abraham yumvira imana atasabye ibindi bisobanuro bindi yumvira imana Abraham yumvira imana imana yaramubwira ngo uzakuvumanza ngo nzaguha umugisha uzaba umugisha uzakuvuma nzakuvuma nzamuvuma imana ifasha cyane kubera ka Abraham yumvira imana bibiri twereka abagabo n'abagore bagiye bumvira imana kutumvira imana nshuti yanjye hari ibintu imana yakubujije ntukabikore hari ibintu imana yakubwiye gukora bikore utitaye uko abantu babyumva utitaye uko abantu babivuga wite gusa kuki imana yavuganye nawe Imana ishimwe hari igihe udukora imana igikubwira ibintu ukabona biratangaje abantu babo wa Abraham birashoko baramugeba ta Abraham wasaze ibi bintu ugiye musi byo urimo rajyahe akabwiye ati imana yampamagaye kandi yambwiye ngo nje mu gihugu izanyereka bakamugaba tuze nahagana hehe ndibuka ntangira umurimo wivuga butuma gusa abantu benshi baramugeba ati pasteur Kayitani ibi bintu ntabwo uzabibasha ibintu uzabishobora ute ariko numvira imana yari yavuganye nanjye imana ishimwe kutumvira nuko kumvira imana rero ni ibintu by'igiciro cyinshi cyane igitekerezo cy'agatu cyo mu butayu cyitwa kutagira iyerekwa kubara 14 umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa gatatu kubara 14 umurongo wa mbere kugera ku wa gatatu haranditse ngo iteraniro ryose ritera hejuru rirataka abantu iryo joro bararira abisiraheli bose bitotombera Mose na Aroni iteraniro ryose rirababwira riti iyaba twaraguye mu gihugu cya Egiputa cyangwa iyaba twaraguye muri ubu butayu Uwiteka atujyanira iki muri icyo gihugu kugira ngo tuhicirwe n'inkota abagore bacu n'abana bacu bazabimenyago ikiruta suko twasubira muri Egiputa Mana idufashe cyane Abisirayeli bageze mu butayu bw'Iparani nibwo Mose yoherezaga intasi hanyuma zitanze raporo y'ibyo zabonye Abisirayeli batangira kwitotombera Mose n'Imana baravuga ngo niki gituma Uwiteka tujyana muri icyo gihugu kwicirwayo n'inkota twebwe n'abagore bacu n'abana bacu ibyiza suko twari kugwa mu Egiputa ni ukuvuga ngo ntabwo bari bafite iyerekwa ry'igihugu bagiye kujyamo ni ukuvuga ngo ibibazo byo mu butayu byatumaga batamenya aho bagiye uko hameze kandi inshuti yanjye Imana iguhamagaye ikwereka n'aho ikujyanye Imana igutoranije iguha isezerano Imana ni ukuvuga ngo yari yabahaye isezerano mu kuva igice cy'agatumu ngo karindwi n'uwa munani yaravuze ngo manuwe no kubakiza mbajyane mu gihugu cyiza igihugu kigali igihugu cy'amata igihugu cy'ubuki gituwe n'abahiti igihugu cyiza mbega igihugu cy'imyirayo cy'imyerayo igihugu cy'inzabibu igihugu cyabo gakondo yawo ni ukuvuga ngo iryo yerekwa ntabwo abisirayeli bari bafite kugira ngo barebe icyo gihugu barebe aho hantu imana yababwiye cyari igihugu cyiza nk'uko intasi zavuye kugitata zavuze cyari igihugu kirimo inzabibu nyinshi kirimo imyerayo igihugu cy'amata n'ubuki nk'uko imana yari yakibwiye Mose ariko abisirayeli ntabwo amaso yabo yaharebaga iyo umuntu adafite iyerekwa ni ukuvuga ngo ivumbi ryo mu butayu rimubuza kureba ibyo imana yamubwiye ndagira ngo mbamenere ibanga buri mwana w'imana wese nongere mbisubiremo buri mwana w'imana wese afite amasezerano imana iguhamagaye haleluya iguha amasezerano buri mwana w'imana wese bafite amasezerano nawe uneza amatwi hari iby'imana yavuganye nawe ibyo yakwibwiriye wowe ubwawe amasezerano yo mu ijambo ryayo iby'imana yatumye abakozi bayo buri mwana w'imana wese bafite amasezerano ayo masezerano rero imana iragusaba kuyareba no kuyitaho noneho kubera ko urugendo rugana kuri ayo masezerano nk'uko nabwiye ntangira ruca mu butayu hahuye umuyaga mwinshi mu butayu habivumbi ryinshi mu butayu hakizuba ryinshi kuzuba rero hari igihe abantu batabasha kurambura amaso no mu ivumbi ryinshi hari igihe urambura amaso ibitaka bikakujya mu maso hanyuma abisirayeli ntabwo babashaga kureba hirya y'ubwo butayu ngo barebe hirya y'iryo vumbi barebe hirya y'izo ngorane igihe bari bageze imara ntabwo babashe kureba Elimu
igihe bareri bari bageze bavuye kurerimu bageze mu butayu bw'isini ntago babashije kureba aho bazahurira na zamana ntago babashije kuwareba amaso yabo ntago yarebaga kutagira iyerekwa ubundi ijambo iyerekwa ubusobanuro bw'ijambo definition y'iyerekwa nukuvuga ngo nukureba hirya yahuri kureba hirya yahuri ndabizi hari by'Imana yavuganye nawe ndagira ngo nibutse inshuti zinkurikiye mfite ikindi kigisho cyiza nzagishyiraho maze kwigisha ibigororwa kwa Yesu kivuga ku mbaraga z'amasezerano amasezerano yanjye na yawe ni Kanani yanjye ni Kanani yawe iyo Kanani ntabwo Imana ishobora kuguhamagara kujyana ahantu habi Imana yo mwijuru yo gapfukamirwa yo gasengwa ikwire kwiringirwa no kwizerwa idusezeranye ibyiza nje mfite amasezerano menshi cyane na ufita yawe iyo ni Kanani yanjye hanyuma rero Abisirayeli nukuvuga ngo ntago barebaga igihugu Imana yababwiye ndagira ngo ari amasezerano Imana yaguhaye ugomba guhora yareba utitaye ku ivumbi ryo mu butayu uko ringana hari igihe ivumbi riba ryinshi ubukene bukakurya inzara yamara kukurya ubupfakazi bwamara kumera nabi wa mukobwa wareba mu ndangamuntu yawe wabona imyaka imaze kurenga wabona uvuye kwa muganga bakaguha igisubizo cy'uburwayi ugasanga bakubwiye indwara idashobora gukira ndetse ishobora no kwica vuba ibyo ari yose n'amavumbi yo mu butayu bikakwibagiza Kanani yawe ntabwo ivumbi ntabwo ibibazo urimo guhura nabyo mu butayu ntabwo ingorane n'ibyago n'akaga n'amakuba uhurira nabyo mu butayu ari ikimenyetso cy'uko Kanani dahari ntabwo ari ikimenyetso cy'uko igihugu Imana yakubwiye cy'amata n'ubuki kidahari Kanani yangira hari nawe Kanani yawe irahari Imana imujishima cyane noneho ntabwo barebaga hirya yaho bari Imana iguhamagaye iguha amasezerano ibyo bigusaba no kureba kuri ayo masezerano utitaye aho urimo kunyura uko hasa kandi Imana iteye ubwoba kenshi ntabwo Imana ikubwira ngo mu nzira ugiye guhuriramo n'ibi yahamagaye Yosuwa igice cya mbere iramubwira ngo Yosuwa ngo umugaragu wanjye Mose yarapfuye ngo none ubujyana ngo haguruka ujyane n'ubwoko bwose mujye mu gihugu mbahaye ndamubwira ngo kiriya gihugu cyose cyo kurya Yorodani ndakibahaye Imana yarabibabwira ariko ntabwo yari yababwiye ko bazahura n'ibibazo Yeriko ntabwo yari yababwiye ngo bazahura n'ibibazo kuri ayi uko niko n'Imana ihagurutse Abisirayeli mu Egiputa ivugana na Mose ngo manowe no kubakiza mbajyane mu gihugu cyiza kigali cy'amata n'ubuki ntabwo yababwiye ngo ariko Abanyegiputa bazabakurikira ngo kandi inyanja itukura muzasanga yasheze ntabwo yababwiye ngo kandi muzanyura imara muhasange amazi arura ntabwo yababwiye ngo kandi muzanyura mu butayu bw'isindi mwongere muhaburira ibyo kurya n'ibyo kunywa nta nubwo ibi byose ntabwo Imana yari yabibabwiye nta nubwo yari yababwiye ngo mu gihugu murimo kujyamo harimo abanaci harimo abagabo barebare banini ntabwo Imana yari yabibabwiye uko niko bijya bigenda Imana yo kubera ko ibyo byose itabyitayeho mbega bagira ngo impamvu Imana itabivuga ni ukubera ko itabizi wagira ngo Imana impamvu igihe yaguhaga amasezerano itakubwiye ko ugomba kubanza guca muri ibyo bibazo wagira ngo Imana ntiyari ibizi ko uzabinyuramo wagira ngo Imana ntabwo yari ibizi ko nzaca muri ibibazo ndimo gucamo ariko Imana ntibyitayeho haleluya kuko Imana ireba kure inshuti yanjye nimurebe nk'Imana mugire indoro nk'iy'Imana Imana ishimwe cyane oh haleluya Abisirayeli rero ni ukuvuga ngo barebaga ubutayu gusa ntabwo Imana ibyo bintu ubwo butayu ntabwo Imana ibwitayeho rwose ibyo bibazo urimo gucamo niyo mpamvu Imana itabitinze ufite amahirwe rero amen ufite amahirwe ko njyewe ndimo kubikubwira aho ndimo kunyura uko hitwa kuko hari basokuruza bahanyuze kandi ijambo ry'Imana ryabiduhishurire tukamenya yuko baciye aho hantu kutagira iyerekwa rero umuntu udafite iyerekwa hari iyerekwa mu cyongereza bita chicken vision ngo ni iyerekwa ry'inkoko kureba bareba aho barahabonye aho honyine inkoko burya zireba aho zirahazonye honyine noneho tekereza rero wowe urimo urareba iryo vumbi urimo urareba ibyo bibazo kuko ntabwo wibuka ibintu Imana yavuganye nawe no muri Bibiliya honyine harimo amasezerano arenga 800 ayo masezerano yanjye nawe
Amina. Ibyo Imana yakubwiye mu nzozi, ibyo yavuganye n'abahanuzi, ibyo byose ni amasezerano yawe. Abefeso rimwe umurongo wa 16 kugeza ku murongo 18 hari amagambo meza cyane ngira ngo badusomere. Abefeso rimwe umurongo wa 16 kugera ku wa 18 dusome mu izina rya Yesu Kristo. Bashimira Imana urudaca nk'abasabira uko nsenze kugira ngo Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ariyo data wa twese w'icyubahiro ibaho umwuka w'ubwenge no guhishurirwa bitume muyimenya ngo amaso y'imitima yanyu abone uko aheza mumenye ibyo mwiringizwa niyabahamagaye mumenye n'ubutunzi bw'ubwiza bw'ibyo azaragabera. Amen. Imana yo mwijishimwe cyane. Numa Paulo asengera itoro ryo mwefeso. Itoro ryo mwefeso ryari itoro ryiza. Ryari itoro ryujuje rwose ibisabwa. Ryari itoro rigira ubuntu, ryari itoro rifite imbaraga, ryari itoro risenga. Ariko Paulo ikintu yabasengeye ntago yabasabiye ibitangaza, ntiyabasabiye amazu, ntiyabasabiye kurindwa, ntiyabasabiye kunesha intambara bari barimo, kuko si cyo kibazo itoro ryo mwefeso ryari rifite. Ahubwo yavuze ngo mbasabira iteka uko nsenze. Umva icyifuzo Paulo yari afite kuri itoro ryo mwefeso, ngo mbasabira iteka uko nsenze, ngo kugira ngo Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ibaho umwuka wo guhishurirwa n'ubwenge, ngo kugira ngo amaso y'imitima yanyu abone uko aheza mubone ibyo mwiringizwa niyabahamagaye n'ubwiza bw'ibyazaragabera. Icyifuzo cya Paulo ku itorero ryo mu Efeso ryari iyerekwa, byari kugira ngo bagire iyerekwa amaso y'imitima yabo. Ni ukuvuga ngo mu masengesho ya Paulo ya buri munsi yabasabiraga uko asenze, yabasabiraga igihe cyose yabaga ari imbere y'Imana, yagira ngo Imana ibahe umwuka wo guhishurirwa. Mwemera ta nshuti yanjye, mugabo, mugore, mukozi w'Imana, wowe mwana w'amasezerano, nanjye ndagusabira ngo Imana y'umwami wacu Yesu Kristo iguhe umwuka wo guhishurirwa n'ubwenge bwo kugira ngo amaso yanyu abone uko aheza, amaso yawe aheze, amaso yawe aheze, ngo murebe ibyo mwiringizwa niyabahamagaye. Haleluya. Ngo n'ubwiza bw'ibyazaragabera. Ntabwo Imana yaduhamagariye kutwicisha ubutayu, ntabwo yaguhamagariye kukwicisha ibyo bibazo. Hari ibyo yavuganye nawe, nibyo Imana yaguhamagariye nyine. Amaso yawe rero naheza birebe. Abisirayeli rero ntabwo bari bafite iyerekwa ryo kureba Kanani Imana yababwiye. Hanyuma aba Befeso nabo Paulo arabasabira ngo amaso y'imitima yawo naheze kugira ngo barebe ibyo biringizwa niyabahamagaye ubwiza bw'iby'Imana izaragabera. Oh haleluya, nshuti yanjye, hari umurage wanjye, hari umurage wawe, hari iby'Imana izaturaga. Ndagira ngo nkumenere ibanga, icyatumye Yesu yihanganira umusaraba w'isoni. Oh haleluya, ni ukubera ibyishimo byari byamushyizwe imbere. Oh amasezerano yanjye, amasezerano yawe. Oh haleluya, ni ibyishimo byagushyizwe imbere. Buri mwana w'Imana wese afite ibyishimo byamushyizwe imbere. Buri Imana yavuganye nawe ni ibyishimo byagushyizwe imbere. Biri Imana yaguhishuriye mu nzozi byiza bizakubaho, n'ibyishimo byagushyizwe imbere. Biri Imana yavuganye n'ubugingo bwawe, n'ibyishimo byagushyizwe imbere. Amaso y'umutima wawe naheze areba ibyo wiringizwa niyaguhamagaye n'ubwiza bw'ibyiza zaragabera. Yesu Imana icyatumye yihangana umusaraba w'isoni ngo hari ibyishimo byari byamushyizwe imbere. Imana yo mwijishimwe cyane. Amen. Uyu musaraba wari ufite ibibazo bikomeye cyane, usibye no kubambwa, usibye no gutoborwa ibiganza, usibye no kwambika kwa mahwa, ariko kimwe mu byari bihangagije Yesu igetsemana n'umusaraba ubwaho. Tekereza umuntu utarigeze akora icyaha, kubambwa ku musaraba w'ibivume, w'ibivume. Urabizi nta muntu ukunda abantu bamusebya. Iyo wagize umuntu ugusebya akakuvuga uko atari, birakubabaza cyane. Umusaraba ubwaho wari igisebo. Ariko uyu musaraba Bibiliya iravuga ngo impamvu Yesu yabyihanganiye ni ukubera ibyishimo byari byashyizwe hirya yawo. Haleluya. Hirya y'umusaraba Yesu yabonaga itorero, yabonaga Adamu watandukanye n'Imana agarukira Imana.
yabonaga itorero ry'Imana, yabonaga hirya y'umusaraba Kristo azafungura ibituro by'abera, yabonaga bera bapfuye bazazuka, yabonaga bakayitare nawe mutuzahamagarwa tukavuga amagambo turimo kuvuga. Oh haleluya, yabonaga iyobokamana TV izavuga ubutumwa akabona ibihumuriza ibihumbi, no kwizera Yesu TV hazanyura ubutumwa bwiza. Haleluya, ibi byose iyo turimo tubivuga, iyo duhimbaza Imana twuzuye umwuka wera, nibyo byishimo Yesu yarebaga yari afite iyerekwa. Haleluya, hirya yawo, hirya y'umusaraba, nshuti yanjye, hirya y'iryo vumbi, hirya y'ibyo bibazo, hirya y'ako gasuzuguro, hirya y'iyo nzara, hirya y'ibwo bugumba, hari ibyishimo byagushyizwe imbere. Njye ndimo ndavugana nawe, ndabizi ko hari ibyishimo byagushyizwe imbere. Abisirayeli rero ntabwo bari bafite iyerekwa. Reka turebe Mose, umugabo wari ufite iyerekwa. Reka dusome Abaheburayo ibice 11, turasoma umurongo wa 24 kugeza ku murongo wa 26. Abaheburayo igice cya 11, umurongo wa 24 kugera kwa 26, dusome mu izina rya Yesu Kristo. Kwizera niko kwatumye Mose ubwo yari amaze gukura yanga kwitwa umuhungu w'umukobwa wa Farawo, ahubwo ahitamo kurenganywa n'ubwoko bw'Imana, abirutisha kumara umwanya yishimira ibinezeza by'ibyaha, kuko yatekereje yuko gutukwa bamuhora Kristo ari ubutunzi buruta ubw'Abanyegiputa babitse bwose, kuko yatumbiraga ingororano azagororerwa. Amen. Imana yumvise ishimo cyane. Uyu mugabo Mose yari afite iyerekwa. Murabizi Mose uko yabayeho n'uko yavutse n'uko yarezwe. Mose yarerewe kwa Farawo, kandi yitwaga umwana w'umukobwa wa Farawo. Mose niwe wari kuzaragwa, yari igikomangoma Mose, kuko yari umwana w'umukobwa w'umwami. Yari igikomangoma mu Egiputa, hari ibikwiriye byose, hari ibyiza byinshi, hari ibyiza byose bibi bwami. Bwari ubwami bukomeye, ubwami bwa Egiputa. Nta kintu na kimwe ubwami bwa Egiputa bwari bubuze. Ibyo byose Mose yari afite uburenganzira bwo kubigiraho ububasha. Mose ni ukuvuga ngo ingabo zose za Egiputa zari ingabo ze, ibikoresho, ibyiza, izahabu, ifeza, byose bya Egiputa byari ibya Mose. Hanyuma ariko Mose amaze gukura, Bibiliya itubwira ngo yanga kwitwa umwana w'umukobwa wa Farawo, ahitamo kubazanywa n'ubwoko bw'Abisirayeli, yemeye gutuko w'umuhora Kristo. Umva ko ijambo ritubwiye ngo kubera ko yatumbiraga ingororano. Haleluya, yatumbiraga ingororano. Mose yarebaga hirya ya Egiputa, akareba hirya y'ibyiza byo mu Egiputa, akareba ingororano ziruta ubutunzi bwose bwo mu Egiputa. Imana yumvise ishimwe cyane. Umuntu udafite iyerekwa abivamo vuba, umuntu udafite iyerekwa acika intege vuba, agacumuzwa n'akamanyu k'umutsima. Ariko umuntu ufite iyerekwa yirengagiza ibinezeza neza byose byo mu Egiputa. Mose ngo yatumbiraga ingororano, yarebaga ingororano abera bazahabwa. Oh haleluya, Imana yumvise ishimwe cyane. Mwene data, mushiki wanjye, amaso y'umutima wawe naweze ubona ibyo twiringizwa n'iyaduhamagaye n'ubwiza bw'ibyizaraga bera. Igitekerezo cyagarutse cyo mu butayu cyitwa kudagira iyerekwa. Amaso yawe naweze ugira iyerekwa, urebe ibyo Imana yaduhishiye. Mose yatumbiraga ingororano ihoraho, yarebaga umudugudu Imana yubatse ikawurema, yarebaga Kanani yo mu ijuru, yarebaga igihugu cyo mu ijuru, aravuga ngo nubwo napfa, oh haleluya, nubwo nahura n'ibibazo byose, Imana ishimwe ntacyo bintwaye, ntacyo bimbwiye. Yemera gutukwa bamuhora Kristo, yemera kubabazanywa n'ubwoko bw'Abisirayeli, yirengagiza ingororano zose. Umuntu ufite iyerekwa ntacyo wamukangisha. Ntiwamukandisha kugira ngo aguhe ruswa ubone umuhakazi. Ntiwaryamana nawe, ntiwamubwira ngo muryamane umuhe ibyo ashaka byose. Ntiyagukundira umuntu ufite iyerekwa. Imana ishimwe, ntiwamushukije amavuta yo kwisiga. Umuntu ufite iyerekwa areba ingororano gusa, areba ibyo yabwiwe. Ndagira ngo mbibutse ko hari ingororano, nshuti yanjye, hari ibyishimo byashyizwe imbere yanjye. Ibyo bituma nihangana, ibyo bigatuma nwana urugamba, kuko nzi ko nyuma y'ubu butayu, oh haleluya, hari ibyishimo byanshyizwe imbere. Imana yumvise ishimwe cyane. Reka dusome n'ibice 11 by'Abaheburayo, nanone turasoma umurongo wa 23. Umurongo wa 23, ibice 11 by'Abaheburayo, haranditse ngo kwizera niko kwatumye Mose ahishwa n'ababyeyi be amezi atatu amaze kuvuka, kuko babonye ako kana ko ari keza
ntibatinye itegeko ry'umwami. Amen. Imana yumvishimwe cyane. Kwizera kwatumye Mose ahishwa. Baramwisha ntibatinye itegeko ry'umwami. Umuntu ufite iyerekwa ntabwo atinya ibyo bamukangisha. Imana ishimwe cyane. Iyo dusomye igitabo cy'Abaheburayo igice cya 11 kirimo intwari zo kwizera, tubonamo n'abandi bagabo benshi n'abagore benshi. Bibiri navuga ngo abagore bagarurwaga abapfuye, abantu bemeye gukerezwa ingerezo, abantu bemera kwicwa batewe amabuye, ngo bagendaga bambaye imuzi nyamaswa, bagendaga banyazwe byose. Bibiri navuga ngo yemwe n'isi ntiyari ikwiriye ko bayibamo. Oh haleluya! Ngo abo bose Imana yababikiye ikirushaho kuba cyiza nuko bazahabwa ibyasezeranijwe natwe duhari, bazabihabwa duhari. Wari uzi impamvu yabashoboje? Impamvu yashoboje Stefano. Stefano igihe bamuteraga amabuye, Stefano igihe yahamyaga bakamutera amabuye, yagize iyerekwa aravuga ngo mbonye ijuru rikingutse, ngo mbonye umwana w'Imana ahagaze iburyo bw'Imana. Stefano yarebaga hirya yaho yarari. Oh haleluya! Basaduraka na Bameshaki na Abedinego barebaga hirya yaho bari bari. Ba Daniyeli n'abandi bagenzi n'abandi bakozi b'Imana bari bafite iyerekwa. Imana ishimwe cyane. Kutagira iyerekwa rero ni igitekerezo cya gatatu cyo mu butayu. Umuntu udafite iyerekwa ntabwo amasezerano ye asohora. Umuntu udafite iyerekwa abivamo. Umuntu udafite iyerekwa ivumbi ryo mu butayu n'ibigeragezo bibaye byinshi arika yibagirwa ibyo yasezeranijwe akagira ngo si Imana yabivuze. Reka turebe igitekerezo cya kane cyo mu butayu cyitwa kudategereza amasezerano. Reka dusome kubara ibice 14 umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa gatatu. Kubara ibice 12 umurongo wa mbere kugera ku murongo wa gatatu. Iteraniro ryose ritera hejuru rirataka, abantu iryo joro bararira. Abisirayeli bitotombera Mose na Aroni, iteraniro ryose ribabwira riti, iyaba twaraguye mu gihugu cya Egiputa cyangwa iyaba twaraguye muri ubu butayu. Mana umurongo wa gatatu, Uwiteka tujyanira iki muri iki gihugu kugira ngo tuyicirwe n'inkota? Abagore bacu n'abana bacu bazaba iminyago, ikiruta suko twasubira muri Egiputa. Imana idufashe cyane. Igitekerezo cya kane cyo mu butayu cyitwa kudategereza amasezerano. Iyo umuntu afite kwitotomba, iyo umuntu atumvira Imana, iyo umuntu adafite iyerekwa, hanyuma igikurikiraho ni ukudategereza amasezerano. Iyo umuntu adategereje amasezerano rero hari ibintu bitatu bita bimubaho. Icya mbere ni ugucika intege, icya kabiri ni ukwiyanga, icya gatatu ni ukwizinukwa. Abisirayeli ni ukuvuga ngo aha ngaha bamaze kumenya ayo makuru nyine y'i Kanani, batangira gusakuza. Bamaze kumenya amakuru yaho ko hari y'Abanaki, baravuga bati Uwiteka tujyana iki muri icyo gihugu? Iyo dupfira mu Egiputa, umuntu umaze kudategereza amasezerano acika intege, akumva ibyo yizeye byose n'ibyo yabwiwe byose akabivamo, akabifata nk'aho bitigeze bibaho, akagira ngo si n'Imana yavuganye nawe, agatangira kumva rwose nta byiringiro afite, akabaho nk'abandi bantu bose batigeze bahura n'Imana, akabaho nk'abantu batigeze bavugana n'Imana. Kandi ubu tuvugana, hari abantu bankurikiye bariho muri ubu buzima bigeze bavugana n'Imana, bigeze bagira ibihe byiza byo kunezererwa amasezerano. Ariko muri iyi minsi kuba kudategereza amasezerano, urabona wenda bitinze, urabona birambye, uribaza se n'Imana yavuganye nanjye? Abise nabo bageze aha, bageze ahangaha batangiye kwibaza n'Imana yavuganye natwe, ituvana mu Egiputa kugira ngo abagore bacu n'abana bajye kubabonya gano kugira ngo bajye kwicirwa n'inkota muri icyo gihugu? Bararira baraboroga. Ni ukuvuga ngo umuntu udategereje amasezerano, utibuka iby'Imana yavuze, iyo umuntu adafite iyerekwa igikurikiraho ni ukuva mu masezerano, ni ukutayategereza ngo umuntu ategereze iby'Imana yavuganye nawe. Imana idufashe cyane. Hanyuma rero acika intege. Umuntu umaze gucika intege aratentebuka rwose. Yong Chun wavuze mu gatabo ke kitwa Urufunguzo, isengesho urufunguzo rw'ububyutse, yaravuze ngo umuntu wasenze cyane yerekeyeho gusenga ngo amera nk'imodoka yirukanka cyane ariko yahagaze. Noneho iyo ihagaze, uyisanze ihagaze, wagira ngo ntiyigeze inagenda.
nukuvuga ngo n'umuntu rero umuntu wacitse intege umuntu utagitegereje amasezerano atangira amera nk'ubyibagiwe ntiyibuke ko hari iki Imana yavuganye nawe ababisirayeli Imana yari yababwiye bakiri mu Egiputa yabibwiye Mose arabibabwira irababwira ngo mumanuwe no kubakiza mbavane mu gihugu cya Farawo mbajyane mu gihugu cyiza kigali cy'amata n'ubuki Imana yari yavuze ko igomba kubajyanayo kandi ibyo bari babonye ubwabyo byari bihagije kubasubizamo imbaraga gutuma badacika intege bagomba kwibuka ko inyanja itukura yatandukanye bakibwa ko amazi y'Imana yahumanutse bakibuka ko Imana yabahaye manu mu butayu bw'isini bakibuka ko iby'Imana yikora byose ariko bacika intege bamaze gucika intege batangira kumva gupfa bibarutira kubaho uko ni ko umuntu umaze udategereje isezerano ambera nono icya kabiri ni ukwiyanga iyo umuntu amaze kwiyanga atangira kumva gupfa ari byo byiza bimurutira kubaho nanditse benshi bagatangira gutekereza kwiyahura agatangira kumva ari umukobwa kumva yakwishingira ari umusore kumva yakishakishiriza ari umugabo kumva yasenya akajya kwishakira undi mugore kumva yakora ibindi ari umukozi w'Imana kumva yabivamo kubera ko iyo umuntu adategereje amasezerano nuko bimugendekera hanyuma icyagatatu kimubaho ni ukwizinukwa Imana idufashe cyane ndagira ngo nkumenere ibanga ikose ryo kudategereza isezerano iyo umuntu adategereje isezerano nzabivuga cyane ubwo nzabivuga ku mbaraga z'amasezerano mu yindi nyigisho ntabwo ari muri ibitekerezo byo mu butayu iyo umuntu adategereje amasezerano yicira inzira ako kantu ukandike yicira inzira kandi iyo wiciriye inzira niyo amasezerano asohoye niyo nzira waciye igumaho kambaho urugero Abrahamu yiciriye inzira we na Sarayi bamaze kwicira inzira babyara Ishimayeli hanyuma bakomeje kubana n'Imana iby'Imana yababwira bisohoza ibahana Isaka ariko ndagira mbabwire ingorane isifite ubu ngubu ingorane isifite ni ikibazo kiri hagati ya Ishimayeli na Isaka kubera inzira Abrahamu yiciriye ni ukuvuga ngo Ishimayeli Nuri rwatera amabombe itera vive ni Yerusalemu. Nukuvuga ngo isi yose yananiwe kubitandukanya. Ibi bintu bizakemurwa na Kristo agarutse. Nukuvuga ngo byarananiranye kubera inzira Abraham na Sara biciriye. Ni wicira inzira rero. Imana izasoza ibyo yavuze ariko ubu ufite umwana umugabo wadakunda cyangwa umugore wadakunda. Imana izasoza ibyo yavuze ubibemo ari kurya n'ibinini bya buri munsi kubera ko wiciriye inzira ni ukuvuga ngo ntibizabuza isezerano gusohora n'ugumana n'Imana ariko n'inzira wiciriye izagumaho iyo umuntu adategereje amasezerano rero acika intege akiyanga akizinukwa ariko hari impamvu eshatu zigombye gutuma tudacika intege ngo twiyange tunizinukwe iya mbere ni ukubera ko twaremwe mu ishusho y'Imana ndagira ngo ubwire ko uri umuntu ukomeye cyane Haleluya. Twaremwe mu ishusho y'Imana. Waba wirabura, waba uri insobe, waba uri muremure, waba uri mugufi. Uri umuntu mwiza cyane. Imana ikureba ibona uri mwiza. Umuntu rero ufite igitekerezo cyo mu butayu abona ndibuka hari umukecuru umwe yarambwiye ngo yumva buri gihe afite ipfunwe ndetse kubera iki ngo ndi mugufi cyane ngo kubera ko numva ndi mugufi cyane ngo byanteye ipfunwe undi mukobwa nawe arambwira ati pasita ati nsengera ati nanjye mpora n'ipfunwe ati ndi muremure cyane ati niyo nicaye mu modoka ati amaguru yanjye ntabwo abona amavi yanjye ntabwo abona hajya ni ukuvuga ngo ndagira ngo ubwire Imana niyo yemeye kureshya utyo niyo yemeye kusa utyo niyo yemeye kuvukira aho wavukiye uri umuntu w'igiciro iyo ni impamvu ya mbere waremwe mu ishusho y'Imana impamvu ya kabiri haleluya turi ba ambasaderi duhagarariye Imana turi abantu bakomeye Abakorinto ba kabiri igice cya gatanu umurongo wa makumyabiri haravuga ngo nicyo gituma tuba intumwa mu cyimbo cya Kristo Bibiliya y'Igifaransa n'Icyongereza iravuga ngo dukora umurimo w'ubwa ba ambasaderi ku bwa Kristo duhagarariye Imana hano mu isi umuntu uhagarariye Imana rero turi utumana dutoya nta mpamvu yo gucika intege
Imana yamujije abacyubahiro. Impamvu ya gatatu igomba gutuma udacika intege ngo wiyanduye n'izinukwe, ni ukubera ko twaguzwe igiciro, turahenze inshuti zanjye. Kandi agaciro k'ikintu, oh haleluya, ntabwo gaterwa naho icyo kintu cyakorewe. Agaciro k'ikintu ntigaterwa n'ibara ry'icyo kintu, ahubwo agaciro k'ikintu ntabwo gaterwa n'uburemere bw'icyo kintu, ahubwo gaterwa n'ikiguzi cyagitanzweho. Ikiguzi cyatanzwe kuri icyo kintu niko gaciro kacu. Natwe rero turahenze, ntabwo twaguzwe ifeza, ntabwo twaguzwe inka, ntabwo twaguzwe inka, ntabwo twaguzwe amafaranga, twaguzwe amaraso y'igiciro. Haleluya, turahenze rero. Shuti nta mpamvu yo kudategereza amasezerano. Ibyo Imana yavuze iracyabikomeyeho. Nta jambo Imana ijya ivuga ngo rihere. Niko byanditse muri Luka igice cya mbere umurongo wa 37. Kandi ku murongo wa 45 igice cya mbere cya Luka haravuga ngo hahirwa umuntu wizeye ko ibyo yabwiwe n'umwami Imana bizasohora. Umuntu uhora yizeye ko ibyo Imana yamubwiye bizasohora ahora n'imbaraga, ntacika intege, ntiyiyanga, nta nubwo yizinukwa. Tubona muri Luka ibice bibiri uhere ku murongo wa 22. Hari umusaza nkunda cyane witwa Simeoni, ndetse hakaba n'umukecuru witwa Ana. Aba bantu bombi hari icyo Imana yari yaravuganye nabo. Bibiri iravuga ngo Simeoni yari yarabwiye n'umwuka w'Imana ko atazapfa abonye Kristo w'umwami Imana. Amaze kubibwirwa, ntabwo bibiri tubwira imyaka Simeoni yabibwiwe afite, ariko Imana yari yarabivuganye nawe arita mu gutwara ryumva, kandi amenya ko ari Imana ivuze. Imyaka iragenda iba myinshi, Simeoni arasaza, Simeoni aheta umugongo, Simeoni birashobora kuba yarakutse amenyo, Simeoni birashobora kuba umusatsi wose warabaye imvi, ariko arakomeza aravuga ngo iyo asezeranye izabisohoza. Simeoni yari yujuje ibyangombwa bitatu. Bibiri iravuga ngo yari yuzuye umwuka wera, yaritondaga, kandi yategerezaga ihumure ry'Abisirayeli. Yarategerezaga, haleluya, yategerezaga ibyo Imana yavuganye nawe, atitaye igihe bizamara naho bizaca. Hanyuma igihe kiragera, iyasezeranije irasohoza. Simeoni amaze kumenya ko Kristo yavutse, aragenda aramuterura, aramubwira ngo sezere umugaragu wa amahoro, ngo amaso yanjye abonye agakiza witeguriye. Oh haleluya, Imana yo mu ishimwe. Na Ana nuko byagenze. Nshuti unteze amatwi, ibyo Imana yavuze bizabisohoza, ititaye ku miterere y'igihe, ititaye uko abantu babyumva, ititaye uko isi imeze, yitaye gusa ku cyo yavuze. Imana imwishime cyane. Tegereza isezerano rero. Iyo udategereje isezerano rero, ntabwo ugera ku byo Imana yakubwiye. Ni igitegerezo cya kane cyo mu butayu, kudategereza amasezerano. Igitegerezo cya gatanu ari nacyo nshaka gusorezaho iki gice cya mbere cy'ibitegerezo icumi byo mu butayu, cyitwa kwisuzugura. Kubara ibice 13 umurongo wa 31 kugeza ku murongo wa 33. Kubara ibice 13 umurongo wa 31 kugera ku 33 haranditse ngo, maze abantu bari bajyanye nawe baravuga bati, ntitwabasha kuzamuka ngo turwanye abo bantu kuko baturusha amaboko. Babarira Abisiraheli inkuru y'inshamugongo y'igihugu batase, bati igihugu twanyuzemo tugitata ni igihugu cy'umwiryane, kandi abantu twakibonyemo bose ni barebare, kandi twabonyemo abantu barebare banini. Abanaki bakomotse ku bantu barebare banini. Twibonaga tubamezeho nk'inzige, nabo bakabona tumeze nkazo. Imana idufashe cyane. Igitekerezo cya gatanu cyo mu butayu cyitwa kwisuzugura. Igihe Mose yarageze mu butayu bw'i Parani, yohereje intasi 12 kujya gutata Kanani. Izi ntasi bari abahanga, murabizi ko Abisirayeli ubu ngubu bateye imbere mu butasi, bafite ikigo cyabo cyitwa Musade, bavuga ko gishobora kuba aricyo cya mbere ku isi mu butasi. Ni ukuvuga iki gihe nabwo rero bari bafite intasi. Mose yatoranije abagabo 12 b'abahanga cyane b'inzobere mu bintu byo gutata. Abo bagabo ntabwo Bibiliya ivuga amazina yabo keretse Yosuwa na Kalebu. Noneho uko ari 12 bagenda batata Kanani iminsi 40, barayitata neza, barayimanuka, barayizamuka, bagera mu mabanga yose ya Kanani, barayireba, bareba intara zayo, bareba icyicaro gikuru cy'ubuyobozi bwaho, bareba ubushobozi n'ububasha bwa Kanani.
nandetse bareba nibyo Imana yavuze inzabibu imyerayo ibintu byose Imana yari yaravuganye na Mose mu kuva igice cya gatatu mu wa karindwi n'uwa munani byose barabireba basanga n'ukuri hanyuma barataha bakimara kugera aho Mose yari ari rero icumi bavamo batanga raporo bavugira icyarimwe baravuga ngo Kanani uko Imana yivuze nikimeze ku Mose yatubwiye niko Kanani imeze ndagira ngo ngwe nshuti yanjye ibyo Imana yakubwiye niko bimeze ibyo Imana yavuganye nawe niko bimeze ntabwo Imana ibeshya haleluya ibyo Imana yavuze niko bimeze baramubwira bati nibyo uko Imana uko Mose yatubwiye niko Kanani imeze nandetse bazana n'amaseri y'inzabibu zaho baravuga bati Kanani niko imeze batarika ikibazo twasanzemo abagabo barebare banini aribo za ntwari za kera igitabo cya Enoki kivuga ko aba bagabo bashobora kuba umwe muri bo muri ibi bihanda yabaga afite metero 18 z'uburebure bakagira intoki eshatu bakagira umurongo w'amenyo nukuvuga ngo hejuru bagiraga aho abandi bagira umurongo umwe w'amenyo no hepfo umurongo umwe w'amenyo bo bagiraga imirongo ibiri y'amenyo hejuru no hasi bakagira intoki eshatu n'amano atandatu bari abagabo banini cyane nuko Abisirayeli bababonye baravuga bati nicyo kibazo twabonye bati twibonaga tumeze nk'inzige kandi nabo bakabona tumeze nkazo umva ikintu gikomeye cyababaje Imana ni ukuvuga ngo baravuze ngo twibonaga tumeze nk'inzige iri jambo ntago ari ryo baherutse ntago baherutse irivuga ngo kandi nabo bakabona tumeze nkazo ntago bavuze ngo babonaga tumeze nk'inzige ngo natwe tukibona tumeze nkazo oya baravuze ngo twibonaga tumeze nk'inzige nabo bakabona tumeze nkazo reka mbese barimo kugira ngo byumvikane ntago bavuze ngo abo bagabo babonaga tumeze nk'inzige ahubwo baravuze ngo ijambo rya mbere ntago bavuze ngo babonaga tumeze nk'inzige ngo natwe tukibona tumeze nkazo ahubwo bo barivugiye ubwabo ngo nibo babanje kuvuga ibyabo ngo twibonaga tumeze nk'inzige nabo bakabona tumeze nkazo ndagira ngo mbaze nkumenere ibanga ni ukuvuga ngo bamaze kubona aba banaki n'igihugu nubwo bari bakibonye nk'uko Imana yakivuze ariko baravuze ngo twibonaga tumeze nk'inzige kwisuzugura bibonaga ubwabo nshuti uneza amatwi ikibazo ntago ari uko abantu bakumva ikibazo si uko abantu bakubona ahubwo icisha ibintu ni uko wiyumva wowe ubwawe uko wibona wowe ubwawe uko wiyakira wowe ubwawe nibyo byisha ibintu hari abantu bajya bisuzugura rwose niba yarigeze kuririmba bikanga akaririmba rimwe wenda abantu bakamuseka akarekeraho ntazongeye kuririmba iteka ryose yabwiriza imbere y'iteraniro yakumva bitatunganye akarekeraho ntazongere kubwiriza iteka ryose agatangira kuvuga ngo nibona ameze nk'inzige ugatangira kwibona umeze nk'inzige n'ubu hari abagabo n'abagore bankurikiye muri iyi minsi bahagaritse ibyo bakoreraga Imana kubera ko bibona bameze nk'inzige imbere y'ibibazo biri imbere yabo imbere y'abanaki aba batasi cumi muri cumi na babiri baravuze ngo twibonaga tumeze nk'inzige Imana idufashe cyane ni ukuvuga ngo iyo utangiye kwiyumva ukundi kuntu no kwisuzugura no kwitesha agaciro nta n'undi ushobora kukaguha ndagira ngo nkumenere ibanga nutiyubaha nta n'undi uzakubaha nutiyemera nta n'undi uzakwemera ukwiyemera mvuga ntabwo ari ukwirata ni ukwemera uwo uriwe kwemera umuhamagaro ufite guha agaciro amavuta wasizwe oh haleluya kwemera amasezerano wahawe kwemera ministry kwemera umurimo w'Imana ukora Imana ishimwe ni ukuvuga ngo nutiyemera nutiyubaha ntawe uzakubaha nutiyemera nta n'undi uzakwemera baca umugani mu Kinyarwanda ngo uwigize agatebo ayora ivu baravuga ngo twibonaga tumeze nk'inzige iyo wisuzuguye rero ni ukuvuga ngo ukumva nta kintu uri bushore biba bikurangiranye ndibuka umunsi umwe nari mu rwikubo i Rwamagana nibwo bwa mbere Imana yari itangiye kunkoresha mu buryo butangaje cyane
hari mu mwaka w'ibihumbi bibiri noneho imana yari yankoresheje nsengera abarwayi benshi cyane abarwayi za kanseri ibibyimba abantu hari ku cyumweru bigeze ku wa kane bazana n'abarwayi bo mu bitaro rwamagana baza bagendera kuri za burankari hazamo abantu bafite ubumuga bw'ingingo ariko ku munsi wa mbere ntangira kubwiriza nahamagaye abantu bakize indwara haza nk'abantu nka 80 mpari wa mbere ngo ashime imana numva induru ziravuze mu rusengero mbaza umupasiteri wari uyoboye amateraniro ndamaza nti yabaye iki arambwira ngo ntabwo uzi icyabaye noya arambwira ngo ikirama kirimo kiragenda hari umugabo wari ufite ubumuga bw'ingingo yitwa Kamuzinzi n'ubu arahari yajya gushima imana arabanza agahaguruka yataye imbago zose yari ariho arahaguruka aragenda induru ziravuga mu rusengero nagomba gukora igiterane cy'umunsi umwe ariko barangampamara iminsi ine ku wa kane rero nibwo nashoje abantu bose baraje buzura urusengero barimo n'abatizera hanyuma imana ikora ibitangaza bikomeye ndibuka ari umupasitori umwe wari unyicaye iruhande umupasitori avuga ijwi rinini arebye abantu buzuye urusengero baje ku bugari bwo kwa muganga arambaza ngo niko shaka ahita ni karame ngo urumva ntabwo bufite nibwikize ngo nguzi ibiremba n'abantu bafite ubumuga n'abarwayi buzuye aha n'abatabona buzuye aha ntambwira none se ninjye wabaremaje ngo none ubwo ni Yesu abakize natabakiza arurire ninjye w'umurimo wanjye ni ukuvuga ubutumwa no gusenga ariko umurimo wo gukiza ni uwa Yesu haleluya wagira ngo niyo badakira byari kumbuza kuvuga ko Yesu akiza undi mupasitori umwe igitarama yarambajije nari mvuye mu ngororero naho twakoze igiterane gikomeye naho imana ihagurutse umuntu bari bavanye kukabaya merutse mu ngororero barambwiye ngo barabyibuka bari bavanye kukabaya nawe afite ubumuga bw'ingingo akambakamba bamuzana ku igare mu gihe navuga ku mbaraga z'imana no ku bushobozi bw'imana uwo muntu arahaguruka mu iterane arahagarara induru ziravuga umushumba wawe witwa ko Yiremeye yaragiye hanze agarutse aramushaka aramubura arambwira ati impamvu namubuze arimo arabyina hamwe n'abandi barimo bashima imana noneho bikeye undi mupasitori umwe w'igitarama aramaza ngo niko pasite nti ngo kugira ngo nzasengere ikimuga kimuguruke ngo nzabigenze ndamwe ntuzagisengere ngo ni cyanga ntuzakihorere ngo hanyuma ntusengere ikindi ngo nibyanga nacyo uzakireke ngo hanyuma ntusengere ikindi aramwa ngo ehe ngo uziko ngo ari ugufata ibyemezo ni umurimo wo gukiza ni uwa Yesu wowe sengera abarwayi sengera abarwayi umurimo wo gukiza uwurekere nyirawo haleluya witwa Smith ngo yajyaga ajya mu buruhukiro agakubita inshi agakubita intumbi inshi nyinshi zikazuka ku buryo abizera be bose batinywa gukubita inshi intumbi kandi inyinshi zarazutse hanyuma rero amina haleluya nta mpamvu yo kwisuzugura nta mpamvu yo kwisuzugura abarebe bavuga ngo twibonaga tumeze nk'inzi iki kintu cyababaje imana ku buryo bukomeye cyane ariko hari abagabo babiri nkunda cyane abo bagabo ni Karebu na Yosuwa nabo batanga raporo babwira Mose bati nibyo ibyo bene wacu bavuze nibyo iki gihugu ni cyiza uko imana yakikubwiye niko kimeze niko twagisanze haleluya amen man shimwe amen noneho baravuga ngo kandi nabo bagabo barebare banini ngo nabo barahari twababonye ariko Karebu na Yosuwa bari bafite iyereko hari ikintu bari bahishuriwe abandi batasi icumi batari bafite baravuga ngo nta kibakingira bafite abo bagabo nta kibakingira bafite ngo nibo Uwiteka twishimira tuzabarya nk'imitsima haleluya ngo nimuhaguruke tuzamuke tubatere mana yo mu ijuru ishimwe mana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro nshuti yanjye hagati yawe n'amasezerano hari ibibazo byinshi cyane hari n'abanyakanani hari ibihanda ariko ibyo bihanda ntibigukange ntibigukange nta kibakingira bafite abarozi ntibagira ikibakingira abayiriminati ntibagira ibibakingira abaframasoni abarozi ko ntibagira ibibakingira abakonikoni n'abarangi ntibagira ibibakingira ntibagutera ubwoba ntibagukange iyo myuka ntigukange nta kibakingira bafite niba Uwiteka twishimira tuzagera ku masezerano imana yatubwiye mana mwijuru ishimwe cyane ndamukunda Dawidi ndamukunda Dawidi umuhungu wanjye wa gatanu namwise David nkunda Dawidi cyane Dawidi igihe yaragiye ku rugerero asanga Goliyati amaze iminsi 40 yaratitije Sawuli n'ingabo ze zose nuko yaragiye gusura bakuru be ahageze asanga
igihanga cy'abafilisitiya nawe yari igihanda asanga amaze iminsi 40 yarakuye umutima ingabo zose za Sauli ku buryo Sauli yari yarakonje Bonke yanditse mu gatabo Renard Bonke yanditse mu gatabo kakitwa ivuga ubutumwa ry'umuriro aravuga yavuga ku wasizwe utarigeze asigwa n'uwasiguruwe hanyuma aravuga ngo utarasizwe ikigeragezo kije ajya mu mwobo hanyuma uwasiguruwe ikigeragezo cyaza agakonja kamera nka barafu ngo ariko uwasizwe ikigeragezo kije aracyegera akagisandaza Imana ishimwe Dawidi rero aragenda agera ku rugerero icyagihanga cy'abafilisitiya kirongera kiravuga yongera gutuka Imana y'Abisirayeli hanyuma arabaza ngo uwo ninde uhangara gutuka ingabo z'Uwiteka baramubwira ngo ni Goliyati umufilisitiya noneho aravuga ati uwa murwanya byagenda bite baravuga ngo umwami yavuze ko uzatsinda umufilisitiya umwami azaha umudendezi inzu ya se cyo ni ikintu gikomeye cyane azaha umudendezi inzu ya se kandi amushingira umukobwa we Imana ishimwe hanyuma mukuru wa Dawidi wari ufite ibitekerezo byo mu butayu aravuga ngo bwa butama wabutereye nde umuntu ufite ibitekerezo byo mu butayu ntabwo avuga intama avuga ubutama umuntu ufite ibitekerezo byo mu butayu ntabwo avuga inka avuga uduka umuntu ufite ibitekerezo byo mu butayu ntabwo avuga amafaranga avuga udufaranga umuntu ufite ibitekerezo byo mu butayu avuga akazu hanyuma usanga avuga ngo shango reka ntahe njye mu muheno ngo reka ntahe njye mu karuri kanjye baba we nuko mukuru wa Sawuli aravuga ngo mukuru wa Dawidi aramaze kubwa butama wabutereye nde ngo nzi ubwibone bwawe Imana idufashe Dawidi amutera umugongo ntiyita ku byo mukuru we yavugaga nuko arongera abaza abandi ati hari umwami yaravuze ngo bazagororera bate uzarwanya uwo mufilisitiya ayo magambo ngo ashengerana kwa Sauli. Sauli atumaho Dawidi akabonye nawe aragasuzugura. Bibiliya ivuga ngo yari umusore muto w'umugenda. Ariko Bibiliya y'Igifaransa yo ivuga ko yari umwana amubonye abona ni umwana noneho aramubwira ngo ntiwashobora nuko ibibazo byirirwa biva ngo ntiwashobora ntacyo uzageraho ntabwo uzubaka ntabwo uzashaka ntabwo uzabyara ntabwo uzava ku rwego ruhe ngo ugere ku rundi ntacyo ntiwashobora nuko Sawuli ahora avuga nawe Sawuli amaze iminsi avuga ngo ntiwashobora ntabwo byashoboka rwose byarakurangiranye Imana idufashe Dawidi amuhubuka nimujye mutanga ubuhamya nshuti yanjye nimujye muha Sawuli ubuhamya Sawuli mujye mumuha ubuhamya Dawidi aramubwira ati jyewe nabaga ndagiye intama za data isega cyangwa idubi kazi igafata imwe muri zo narayiruka nkanaga nkayivutagura nkayiyambura aravuga ngo umufilisitiya utakebwe azapfa nk'imwe yo muri zo Imana ishimwe Imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro niba hari ikibazo zikigeze kirangira kirangijwe n'Imana niba wibuka ko inyanja itukura yigeze itandukana niba wibuka ko amazi y'Imana yigeze ahumanuka niba wibuka igihe Imana yigeze ikugaburira wari uburaye niba wibuka igihe Imana yigeze ikuburanira cyangwa ikakurwanirira niba wibuka ahantu Imana yakunyuje utari kuhanyura bwira icyo kibazo kikuri imbere ngo uzavaho nka kimwe cyo muri bya bindi haleluya Dawidi aravuga ngo uwo mufilisitiya azapfa nk'imwe yo muri zo nuko Dawidi aragenda ageze kuri Goliyati nawe aramusuzugura aramwitegereza areba mu nzira y'imirwano yibwira ko ashobora kuba haje bakuru ba Dawidi aravuga ngo niko sha nuko abona n'akana karimo kwitoragurira amabuye aravuga ngo unteranye inkoni ngo ubona ndimbwa Dawidi aramubwira ngo unteranye ndibuka icyo gihe Goliyati aramubwiye ngo uyu munsi ndakubagira ibisiga byo mu kirere Dawidi aramubwira ati unteranye inkota n'ingabo haleluya atari kugira ngo uteye mu izina ry'Uwiteka Imana y'Abisirayeli wasuzuguye uyu munsi nakungabiza ngo uce igihanga ndagaburira abafilisitiya inyama zabo ndazigaburira inyamaswa zo mu ishyamba n'ibisiga byo mu kirere oh haleluya haleluya Imana yo mu ijuru ishimwe cyane Imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro ngo nuko Goliyati yigira imbere aza akebaguzwa yarazi kagiye gukanga Dawidi ariko muri Zaburi imwe Dawidi yaravuze ngo nishingikirije ku Uwiteka bituma mpinduka ishyano ritangaza benshi Uwiteka ni ubwishingizo bwacu nshuti zanjye nta mpamvu yo kwisuzugura nubwo abandi bose baba bagusuzuguye nubwo abantu bose baba baguciye amazi nta mpamvu yo kwisuzugura warahamagawe ufite amasezerano y'Imana Dawidi ntabwo yari afite ibitekerezo byo mu butayu byo kwisuzugura Imana idufashe nuko ahura na Goliyati
wakabakaba mu mvumba ye amukubitiwe mu gahanga aramwica. Goliyati yabwiye Dawidi ko ari bumwice ngo akamugaburira ibisiga byo mu kirere, ariko Dawidi aramubwira ati ndakwica ndetse n'abafilisitiya bene wanyu. Iyo Goliyati apfuye n'abafilisitiya bene wabo, abafilisitiya n'abafilisitiya kazi baragwana. Iyo Goliyati ukuri imbere niyo ukubita hasi na twa Goliyati duto na twene wabo bizajyana. Nta mpamvu yo kwisuzugura rero. Haleluya, Mana mwishime cyane. Amen. Ikitegezo cya gatanu cyo mu butayu cyamaze abantu. Abantu barimo barisuzugura. Ndagira nkubwira Imana yaraguhamagaye. Imana yavuganye nawe. Nta mpamvu yo kwisuzugura. Ndashima Yesu w'i Nazareti. Jyewe nta gitekerezo njye ngira. Sinjye nisuzugura na rimwe. Nubwo Abanyarwanda bose batanyemera. Abanyafurika bose ntibanyemere. Abanyamerika n'Abanyaburayi n'Abaziya bose ntibanyemere. Jyewe nzahora niyemera kuko nzuwondiwe, nzi umwuka wera w'Imana uba muri jye, nzi iby'Imana yansezeranije. Mfite amasezerano, hari iby'Imana yakoranye nanjye, hari iby'Imana irimo gukorana nanjye, nibyo yiteguye gukorana nanjye. Ntabwo nzigera nisuzugura na rimwe. Haleluya, kuko nubaha uwampamagaye, nemera imbaraga zisumba byose yantoranije. Oh haleluya, nanjye nishingikirije ku Uwiteka. Uwiteka yambereye urwishingikirizo. Mwene Data, nta mpamvu yo kwisuzugura. Imana iguha umugisha. Ndabararikira gukurikira ibindi bitekerezo bitanu byo mu butayu bisigaye, kugira ngo muze kumenya n'umwanzuro, uburyo wakiriye ibitekerezo kugira ngo amasezerano yawe asohore. Iyo ufite ibitekerezo cumi byo mu butayu, ntabwo amasezerano yawe ashobora gusohora. Igice cya mbere tugishojeje kuri ibi bice bitanu, kuri iki gitekerezo cya gatanu cyo kwisuzugura, cyitwa kwisuzugura. Aba bagabo batari bafite ibitekerezo cumi byo mu butayu, Yosuwa na Kalebu, niba Imana yagabije Kanani. Ndamukunda Kalebu ageze afite imyaka 80, yabwiye Kalebu, yabwiye Yosuwa ati buka iby'Imana yatubwiye, mpa gakondo yanjye. Oh haleluya. Oh, ni ukuvuga ngo iyo gakondo yagomba kumuha yari irimo abarwanyi bakomeye. Ariko Kalebu abwira Yosuwa ngo uko narwanaga ndi umusore ngo ni nako ndwana nshaje. Haleluya, ngo kuko nomatanye n'Uwiteka. Mana ishimwe, nanjye uko narwanaga ndi umusore ni nako nzakomeza kurwana nshaje. Uko narwanaga nkireba niko ndwana ntareba. Uko ndwana mfite amafaranga niko ndwana ntayafite. Oh haleluya, uko ndwana abantu bamfasha niko ndwana batamfasha. Uko ndwana abantu bankunze ni nako ndwana batankunze, kuko nomatanye n'Uwiteka. Nta mpamvu yo kwisuzugura. Reka dusenge. Kiti yanjye, niba ibitekerezo cumi byo mu butayu byarakuzengereje, reka tufatanye gusenga. Ariko ndagusabye ibitekerezo bitanu bikurikira ntibigucike. Mana yo mu ijuru, ndagushimye mu izina rya Yesu, ngushimiye umwanya mwiza uduhaye. Abatuye isi bose, abakunzi bamaze iminsi bifuza kumva izi nyigisho, ndagira ngo abarimo kutwumva umwuka wera bagenderere, buri wese amenye uburwayi bwe, buri wese amenye aho byapfiriye, kandi ubwo tuza gukomeza dufata n'umwanzuro. Buri wese afata umwanzuro kandi umukure mu butayu, umugeze ku masezerano. Urakoze Mana yacu, bishimirwe. Mbisabye mu izina rya Yesu Kristo, umwami wacu. Amen.